Alo? Ni amahoro turashima Imana. Rero mama nzajya na Sabrina aje kumva amubeshya ko urwaye ibibazo byagendanye na byongeye mu gihe rero ntarabasha kumvikana wenda reka nze bimubatunga n'ibindi turabiganira. Oya, Amari, ntabwo rwose nzahora mu bibazo byawe n'umugore. Ariko ubwo ntimubona ko umwana w'imyaka 17 nkuriya mukwiye kumwegera mukamubwira ibibazo byanyu? Oya rwose. Oya rwose. Lucas Mahirwe Juliette Kayirebwa ariko reka ngende mubaze kamubaze bwa nyuma niyo ngambo nimbaze Sabrina. Sabrina, ni muri dushe. Genda witunganye ndasubiyemo. Reka nahise gukaraba. Ngo bahite bagenda bajyahise. Ese ko kuzana imyenda ugiye he wowe naso? Ngiye kureba nyogokuru bambwiye ngo ararwaye rero ngiye kumusigara kwa muganga. Ngo nyogokuru ararwaye? Arabeshya ni ukugira ngo utamenya ibyaraye bibaye aha ngaha nijoro. Ariko ubu ngubu kuko muri urugo muzageze he kumpindura nk'ikigoryi ibintu byose mumpindura nk'uruhinja? Ariko rero ngiye ndarenganye rwose. Mwese ndabakunda kandi mbakunda bingana. Ni uko rimwe na rimwe bijya binanira kubashimisha mwese. Hakundi mama kamubaze ubu na papa guhangana bizarangira ryari? Basi rimwe ntabwo mwakwihangana mukanabimisha basi mukarenzaho ku bwanjye mama. Nukuri ngiye kubaho muri buno buzima rimwe na rimwe njya numva bitandyoheye pe. Sabrina babarira ibi mba mbitewe n'uburakari. Babarira sibyo Sabrina? Babarira. Basi kansaba ikintu kimwe. Mbabarira njye kwa nyogokuru nk'uko papa bishaka. Ko nundi kubabona muri gutongana imbere yanjye gutya ntibinshengura umutima bikambabaza kurushaho. Reka ngende ubwo nzagaruka tuganire ko nanjye ntabishaka. It's okay. It's okay. Uraza kujya kwa nyogokuru sibyo? Kandi ujye umbabarira nanjye siki sibyo? Mbabarira. Ese ubundi Lucas irindi zina yitwa nde? Lucas. Lucas. Izina rya Lucas rishakiye iki mama? Nta bidasanzwe nagira ngo gusa ndimenye. Lucas. Irindi yitwa Sabrina, tugende. Tugende. ndarangiye. Tugende.
ibi ndabirambiwe. Sinshaka kuzasaza umutima wanjye unshira urubanza. Natwara ibye abyiyandikeho cyangwa se abyandike ku bagore be. Sabrina, nakwambwiye amazina ya Rukazi. Yitwa Mahirwe. Sabrina, anyereje ikindi. Mark, ibyo na Rukazi bigiye kumenyekana. Isi igisambo ni 40. Ya, ndakumva cyane. Biba bivunanye pe. Kuko bawumva nta numwe wababaza, ariko bikakugora kubera yuko baba bahanganye. Buri umwe kandi ashaka kwereka ko ari uri mukuri. Kwenye twaje kujya kwa nyogokuru. Ako papa yarambeshyaga. Ikintu cyambabaje uwo munsi nukumva ko papa yatekerezaga ko ngomba kumera neza ari uko ndi kwa nyogokuru. Kuko nakabaye ndi kumwe na mama wambyaye. Rimwe na rimwe nubwo mama yagiraga amakosa, ako nyine mama ni mama. Kandi mama nakabura nikaboneke. Sabrina, kutishimye. Mwe rero Sabrina, ibintu byose nkora mbikora kubera wowe. Ntagomba nifuza kubona na rimwe ubabaye. Ari nayo mpamvu nkujyanye kwa mukecuru. Ntago mukecuru arwaye. Arwaye? Yego, ni muzima. Ariko nkujyanyeyo kugira ngo ibibazo byanjye na mama wawe byo kukwafekta tubyikemurire bitaguhungabanyije. None se ko icyo wambeshye? Ntago navuga ngo nukukubeshya kundi, nuko nta kuri nabikubwira nk'umubyeyi, ariko nkeneye ko utinjira mu bibazo byacu ngo biguhungabanye. Uracyari umwana ukeneye kurerwa. Ariko humura, nitugera kwa mukecuru byose ndabigusobanurira. Shairia, kwandika birandambiye. Wambabari ukaza kuko. Wambabari ukaza ko niba ngombwa ndi bugutware nkagusubiza ku kazi, ariko ukaza tukabonana kweri. Umva, uyu mugabo ndashaka kumuha isomo, azaryumva ashaje. Papa Sabrina se? Ese hari ikindi gishya wavumbuye? Sharika kumbaza ibintu byinshi, wambabari ukaza tukavuga ndagusobanurira ugeze ahangaha. Uri babara rwose ubu ntibyakunda pe, ntabwo byakunda. Ihangane gusa niba ibyumbwiye wabigenzuye neza, ugomba kumukanira umukwiriye. Ntakene ntakajya gushukisha uduhenda abana. Ngo wihanganisha kuzabona ejo nyuma ya saa sita nibwo uzabifata kandi sibyo? Okay ma, ariko rero ntibibagirwe kunshakira aya makuru
kuri wa Juliet kayirebwa sibyo? oya ntacyo rwose nzakubwira kandi ningira n'igisha menya ndaguhamagara nimugoroba ahubwo se nkakubaza wabona uko ujya mu modoka ye adahari? Sheri ntabwo byoroshye ariko umuntu yakoresha amayira akayigera moto nayijyamo. Gusa rero mu modoka z'abagabo habamo amabanga menshi naho uzasakemo hari igihe wakuramo ibindi bimenyetso urumva? Erega iyo atagufitiye icyizere nawe ntabwo ugomba kumugirira impuhwe. Kandi niba yaragufashe nk'akagoryi karamu nawe ukagashushanya. Uzi ko ari byo? Yes. Ukanguka. Sawa wari reka nkureke mami nahejo. Sawa nahejo. Sawa bye bye. Bye. Mari, tuvuganeho gatoya. Mari, uramponda sinoga. Ibibanza byawe n'ubutaka bwawe bitware n'ibyawe si ibyanjye. Sinshaka kuzapfa umutima wanjye ushira urubanza. None se mama wambabariye igihe gito ku bibazo ufite nzanayiboneye igisubizo. Hanyuma uriya mwana Alo? Morning. Umeze ute? Meze neza. Umubwira nagiye kwa nyogokuru kandi kumwe na papa rero ndi kuvuga iki kugira ngo atanyumva. Ndaza kukubwira papa nagenda. Bizo. murareba mukabona uriya mwana azahora mu gihirahiro cyanyu. Murareba mukabona urugo azubaka ruzaza rumeze rute mutamuha urugero rwiza. Ubwo koko none se mama uyu mujinya ni uw'iki? Bitareze icyumweru kimwe ubu nkuye ku mazina y'ibyangombwa byawe wandikeho Oliva cyangwa Kayitesi, Lukasi cyangwa Sabrina. Ese babajwe nuko ntasobanuriye Sabrina? Humura ndabikora rwose. Urusi inyifato yawe Sabrina nayifata gute? Biramaze. Mwebwe sibyo mwirirwa mukora mubona ko ari umwana atabibona. Sanda bikora nta kundi. Nutamusobanurira ndamusobanurira
kandi nta nubwo azongera kuva hano. Sabrina, ndagiye rero ndaza kurana nimugoroba tuganire. Nta kibazo. Sibyo? Yeah. Nyamukuru mwari bimeze neza ariko. Kandi turahangana. Uriya munsi wa mbere mubi cyane. Nari ndi mu rujiro pe. Handi wibaza ibibazo utabonera ibisubizo. Papa yamvanye mu rugo ngo ari kumungisha ibibazo. Kandi nyamara aho yaranjyanye nibo bari bari mu dukino nanjye ntamenye. Nyogokuru yarakariye papa. Natekerezaga n'ikintu baba bapfuye nacyo ubwacyo kikanyobera. none si ibya envelope tata yahaye papa wawe ibyo byaje guherera he? Iby'iriya envelope rero nibyo byaje gusembura umujinya wa mama. N'ibintu biragenda biba bibi pe. Iriya envelope yari irimo amabanga akomeye papa yahishe mama. Ariko mbere yaho gatoya Lucas yaje kunsura kwa nyogokuru. Ariko ibyabereye aho ngaho nibyo byatumye ntangira gukeka ko hari ibanga rikomeye hagati ya papa na nyogokuru. Ariko sinatamenye iryo ari ryo pe. Cyozi kurangika. Ntabwo napfa kuyoba. Sabrina. Karan. Uriya muhungu se n'uwe? Mama turigana. Ayaje kumfasha amasomo yanjye. Isosi aramuzi, azi ko mwigana. Arabizi. Ahubwo ndakwinginze nyogoko mbabara ntuzabimubwire ko yaje hano. Kuko abimenye noneho yanyica. Sibyo? Uko narebye uko muhoberana, musomana, buriya ni ukwigana gusa. Kandi wagakobwa we, uramenye ntuzanzanire ishyano. Hoshi igenda. Iriya bite umeze neza? Bameze neza ndakumva. Shiri ndarushye ntabwo nzi ukuntu nabikubwira. Ubu mvuye mu rugo ntazi n'ahantu ngiye, ariko ngira ngo nsohoke kuko ndaharambiwe ubyumve. Usikwirwa mu rugo nta kintu ukora sha. Ni ukuri ndumva wapi urizi Shangaho nguye no bazi ko musange ku kazi. Tuvuga ndakoze ufite inkuru ishyushye iba yakuriye ahantu. wabyi umva uranzi pe umunwa wari urimo uraninjye ariko nkubwire uzi ko noneho wagira ngo iminsi 40 y'ubujurasha yageze Kada ntabwo nakubwiye ariko buriya nkubwire Mark ndamurwaye ntushaka kubyumva ngaho ugira vuba nguke umbwira ibintu byose turivuga kugeza aha ngaha. Gira vuba ngo wimubirize. sawa reka nzi reka bataranyandikira.
Maraneza tate. Amashyangwe. Amakuru ni meza yanyu. Turaho mutorohe. Ntabwo ari hafi cyane dutuye hano Kimironko. Witwa ndese? Nitwa Lucas. Mama wawe? Mama wanjye yitwa Juliet Kayirebwa. Ntuye kubaciramo mukomeze muhigira amasomo meza. Muyobora akazi. Tata Musa. Yego. Tata. Dukomeze rero. Uri hehe? Ndimo ndajya mu mujyi. Vayo uze hano. Uzi ibyo mbonye? Uzi ko wa muhungu wa Kayirebwa mbonye asomana na Sabrina. Hehe, ni amahano tubonye. Ngwino. Lucas araho ngaho? Ariko mu korwa ry'sinakabuje kujya gakurana na Lucas koko. Kora uko ushoboye uze, nta kundi uze hano. Sawa. Kise wanjye. Sawa shaka. Bimeze bitese. Umva. Uyu munsi ni ukunsengerera kabisa. Shanga ufitiye inkuru. Irashyushye. Zivuge se. Buryo ukimara kumbwira aho uriya mwana yiga. Njyewe ubwanjye nahise nkora iperereza ryanjye. Ntunzi se? Erega sha burya Kigali ni ntoya. Ariko sinzi niba uwo tuvuga ari umwe. Kuko umwana bambwiye wiga kuri kiriya kigo yitwa Lucas Mahirwe. Kandi na nyina ngo yitwa Kayirebwa Juliet. Niwe rwose. Ye. Ariko ni ibintu ntekereza ariko bimeze. Lucas yaba ari uwa Mariko. Ndamutse nsanze ariko bimeze. Umva ko bavuga. Elia. MARC yazibaza niba Oliver rike cyangwa undi muntu bamuhinduriye. Uzamugira utese? Icyakora urereka nkubwire ikintu. Niba hari urugamba uri mutegura ubwo gucisha bugufi MARC, niteguye kugufasha kurwana. Buriyo nibutse nice nkatekereza ibintu byose bibi yagukoreye. Numva bimbabaje. Numva twagufatanya kugira ngo umwihimureho. Sha, reka nkubwire. Kambaze ndagize kara kadosiye mu kazi hariya. Ubundi turabisubirana. Genda ubanze ukarangize ndagutegereza ahangaha kubera ko ibi bintu ntabwo ushaka kurangira ahangaha. Ikindi Mariko azumirwa. Gusa papa numvise ndapfuye ibyanjye birarangiye. Ntabwo nzi ko ari buzayo mu masaha. Ihangane wabona atari nawe. Niwe mba nabyumvise mani. Niwe. Ni kabiri kangahe nkubuza ko uri kumwe n'uduhungu koko? Sejo nakubuzaga ko uri kumwe n'udusore twari twose dupfuye n'akangaka karimo. Sejo bundi ariko nakubwiye Lucas niwe nsobanurira nkumva kandi ntabwo nshaka gusiba. Uyu Lucas se urusha abandi bana ubwenge? Hasoni ari mva imbere. Kaba imbere se. Kuki utajya wumva?
abahungu babonye mwiki imbere gusa cyakora cyanga umva sha nkiyemye ku mukobwa wanjye haba hano haba naho muhurira hose aho hazinukwe wankurikira gava imbere nkuko imbwizi nuko aho yakubitiwe mu ibagiro uzi niko n'urugo n'umukobwa wanjye asoni ari ibi bintu uba ukora ni iki mujye musobanurira abana iyo bavuka babimenye nta bundi abana bararengana